Ibihe byiza ku bantu mwese mudukurikira aho muherereye hose, yaba mu Rwanda cyangwa se mu bihugu by'imahanga, kandi ngushimire wowe wamaze gukora subscribe ukaba ubana natwe umunsi ku munsi buri uko dushyizeho inkuru cyangwa se ikiganiro ukaba umwe mu ba mbere babasha kukireba. Ndagushimiye uri umuntu w'akadasohoka kuri twebwe. Ni wa muhungu wanyu James Legend ubasuhuza, akaba ari nanjye tugiye kubana muri iyi nkuru nshyashya noneho tubazaniye. Inkuru nshyashya tubazaniye yitwa umusore w'umukire. Ariko iyi nkuru yacu yo izajya ica kuri iyi channel yitwa umusore w'umukire analysis, aho tuzajya tuvuga nyine ku byo twagiye tuyumvamo inkuru cyangwa se tukavuga ku byo twagiye tuyibonamo, hanyuma tukabiteraho comment tukagerageza no kugira icyo tubivugaho twabibonyemo n'isomo tubikuramo cyangwa se n'icyo bitwigisha umunsi ku munsi. Hano rero muri iyi filime nk'uko yatangiye, ubu aka kanya imaze kugera ku ma episode ageze kuri 15, ariko ngenda atangira mbanyuriramoho kuri episode ya mbere bimwe mu biyivugwamo. Ivugwamo umusore witwa Emuki ndetse n'umukobwa witwa Iribagiza ndetse n'umukobwa witwa Rina. Ivugwamo n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye, ariko reka nibande kuri abo ngabo nibura mbashije kuvuga haraguru. Nk'uko mubizi umusore witwa Emuke yaje gukundana n'uyu mukobwa muri kureba ku mashusho, hanyuma igihe kiragera bakajya baciringa kuri telefone bakaganira bakishimana, akamwohereza amafoto kuri WhatsApp, akabona ni umusore nyine w'icyerekezo, akabona ni umusore nyine ugezweho. Igihe cyo guhura bapanze kigeze, umusore yitekereza aravuga ati ariko rero nubwo bwose niyeretse umukobwa koko uko ndi, ariko ntabwo byagakwiye ko ngenda muri ubu buryo, reka ngende mu isura y'umuntu woroheje ndebe uko umukobwa abyakira, ndebe ko atankunda wenda akurikiye uko yambonye cyangwa se atankunda akurikiye ibintu mfite, hanyuma mbone icyo kubikoraho. Nyuma y'ibyo rero uyu musore yaje gufata urugendo, yumvikana n'uno mukobwa ko bagomba guhura, hanyuma ubwo ngubwo afata urugendo agiye ngo babonane, agenda yiyambariye nyine nk'umuntu w'umuturage uri aho ngaho, hanyuma amugeze imbere umukobwa aramureba, aramusuzugura bikomeye, amucira mu maso, amubwira amagambo mabi nawe ubwawe ari we rwose bitapfa kukorohera kwihanganira, ku buryo ndetse abantu bari bari kumwe nawe bitwa ko ari abo akoresha cyangwa se ari abakozi be, babirebaga koko bakabona biteye agahinda. Nuko uyu mukobwa Rina abona uyu musore nyine uyu mukobwa aramurenganije, biramurya aravuga ati yoo shati wihangane ni ukuri pe, ati uku mugenzi wanjye akugenje ntabwo ariko byagakwiye, ntabwo ariko byagakwiye nyine nk'umuntu w'umukunzi wawe mwakundanaga n'iki, ku buryo nyine nawe yamurebaga kuko nawe akabona ni umukene, ariko aravuga ati nubwo waba umukene kose ejo uko byagenda kose haba hashobora guhinduka bakaba heza. Agira gutya akora mu mufuka amuha amafaranga, aravuga ati yoo shati aka ni agatike ngiye nkwihereye nk'umuntu ngiriye neza biri aho ngaho nyine w'umukene, ati ariko nyine uburyo ki bagufashemo ntabwo aribwo buryo ki nabona umuntu yagakwiye gufatamo umuntu w'ikiremwamuntu cyangwa se umuntu ukiri muto ufite gukora ejo n'ejo bundi agatera imbere. Nuko rero umutipe aritahira, ariko ageze imuhira nyine akomeza abitekerezaho uyu mukobwa ukuntu yagiye amushitinga, ariko uyu mukobwa nanone akaza kumwitaho mu buryo bukomeye nta hantu amuzi, atari we wakabaye amugirira impuhwe. Ibyo bikaba ibintu bimukoze ku mutima. Hanyuma rero yaje kuba yigendera mu muhanda, aza guhura n'uyu mukobwa, uyu mukobwa wa wundi nyine yari yakunze, ngira ngo abatamuzi ni uyu nguyu mureba kuri kamera uyu mukobwa. Hanyuma rero ubwo ngubwo amaze kumubona amusaba lifuti, ariko atamenye ko ari we uri mu modoka, gusa mubera umwana mwiza ntiyayimwima, aza gutangazwa no kumubona ari umukire, atangira kugenda yicuza mu mutima. Ngira ngo episode ya mbere ni ibyo bintu biyikubiyemo, abenshi mwarabikurikiranye abandi ntimurabikurikirana, ariko ndatekereza muzagira mukabikurikirana mukarushaho kuryoherwa. Bibutse ko izi nkuru muzitegurirwa kandi mukazigezwaho nanjye James Legend wamamaye. Ndabakunda cyane, Imana y'u Rwanda ihorane namwe.